nje kubibuzwa ngo basigare babishakisha mu isoko silver play basigare babishakisha mu isoko babona umugore yigenda agasora igitsina akajya gusorera mu isoko kubera ko mwababoshye ngo barako ngo 59 ngo igihugu cyose ngo abantu barikoze ngo bemeranya ko ngo abaturage igice cy'abaturage runaka kigomba guhunga igihugu wo wasetse kimanuka azaguseka ikizamuka abajya kwemeza ko kana akarwaye kandi atarwaye abajya kwemeza ko atarwaye kandi wenda rwaye nkuri muganga ndamukanyo uhita umenya ko ari ICAN Ingara Creative Arts Network muri iryo zina ubwaho uhita wumvamo nyine creative bivuga bavuga ko ari nk'ubuhanzi ariko nanone burema donc arts ariko zirema niyo mpamvu akenshi dukunda kubazanira utuntu dusa nk'aho ari dushyashya mutamenyereye kugira ngo twikomera nk'abandi bose tugira umwihariko wacu bitavuze ko ari twe twa mbere tuba tubivuze ahubwo ari uko nyine muri kano gace duherereyemo biba bisa nk'aho dongo uwo ngubo nawo ari umwihariko wacu ntago duherukanye byari bimaze iminsi tutabonana ntakora ibiganiro bya gutya kubera ko ndarwaye nari ndwaye ndacyanarwaye nyine ntabwo byari byakira ariko finally ubwo nahuraga na muganga wanjye ubushize yarambwiye ati no kurwara ntumenye ko warwaye ubwabyo ni uburwayi vous comprenez kurwara ntumenye ko warwaye ubwabyo ni uburwayi kwa ko ari muganga wa kizungu rero kandi twazisanzwe tuziranye ndabumbwira nti none si bungudu ubwo wahora urwaye ukavura abantu gute ambwira ati none se ahubwo wowe wumva ko utarwara kubera iki kuki wumva utarwara donc nyine yashyize mu kabazo bimera nka babandi babwiye umukiza Yezu ngo
ngo niba ngo urumuhanga ivure nawe donc yazuye benshi kuki watabasha kwizura yavuye benshi kuki watabasha kwivura tubaza nk'utwo ngutwo sometimes turaza ariko nizere ko mwebwe atari ko muri buze kumbwira si byose mwebwe turakundana nago mwabimbwira okay muri iminsi narimari havuzwe byinshi wenda sinzi subwo turavuga ko bikira byantangaje murabizi ko nkunda kuba ku mbuga nkoranyambaga byantangaje Johnson kaya ndagushuhuje kumuseke umusore ngo akuremo igitsina aho ngo ni muri gicumbi arangirize ku mugore w'abandi mu isoko izo ni ingaruka za bya bindi nyine twabwiwe ko donc idini ryaraje twumvisha ko hari bitakurwa hari bitavugwa ho abantu bakagenda gutya bameze nk'ibirobo bameze nk'ibintu by'ibikadahumeka bidafite ubwenge kiriya bintu n'icyaha ugahita ureba gutya umuntu akaza akigisha ikintu cya mbere abanza kuvuga akavuga ukuntu icyaha cya mbere Imana yanga urunuka giteranya n'imiryango gishobora gusenya na leta ubwo yemera ari ubusambanyi abantu ntibigishwa ko icyo kwita ubusambanyi ari ibintu byagutse byonyine no gusenga Imana itari yawe nabyo ubwabyo ni ubusambanyi gusenga Imana itari mu muco wawe ugatangira kujya gusenga Imana bizagusaba kwiga urundi rurimi niyo mpamvu nagiye kwiga yoga irananira Sanskrit ururimi bakunda gushyira mu yoga ururimi rw'igisanskrit hari amagambo bakubwira nyine ukumva arajya kuba ikinyarwanda ariko naravuze ngo ntabwo nshaka kubifata muri ubwo buryo no kubimemoriza muri ubwo buryo kubera iki nshaka byose mbigarure hano muri gakondo yacu nyarwanda tuyishyigikire tuyizamure tumenye ngo muri Afrika umunyafrika ku isi hose umunyafrika ni usenga Imana itari iyi bikarangira atamenye ukuntu yitwara mu bintu runaka mutuntu tworeje nk'ikintu kijyanye no guhuza ibitsina ntamenye ukuntu akitwaramo kabisa umwana w'umusore akageza ubwo ajya kurangiriza mu isoko amasohoro mu isoko kamani mwakangutse koko banyarwanda umwana w'umusore ako nakoroheje batweretse undi none nkuwe ni umusore ubona ari nko mu myaka nka 23-25 gutyo yateye akana k'imyaka 12 inda ibyo by'ibyo byose ni ingaruka z'uburyo ibintu bijyanye n'igitsina urubyiruko rutabibwirwa n'abakuru ugasanga ntabyo bazi wafata imyaka yose duhereye twangizwa kugeza none ugahita usanga mu by'ukuri nta n'abantu bahari bo kubyigisha urubyiruko nta bantu bahari bo kubisobanurira urubyiruko ngo rubyumve nk'uko mbere byabaga bimeze umunyamahanga ejo nari ndimo kureba Alibaba yohereje nyine publicité y'akantu bita ngo ni nose shaper cyangwa se correcteur du nez ni ukuvuga ngo mu mahanga ushobora kuvuga ufite izuru ritari ryiza bagashyiramo agakoresho kabugenewe kakarishepinga izuru rigasa neza abajapani barabikora abashinwa barabikora hari n'andi moko nabonye nabo bakora ijosi sinzi zifite kino kintu kimeze nk'ikirokoroko ariko none indwara yakimazeho si byo ariko umunyarwanda umugande umurundi umukongomani bano bo muri bibiri na bice byo hino mu burasirazuba yacimyeyo UN ikandika yuko ari mutilation genitale feminine sinibuka neza FGM kandi abandi barazamura amajosi ugasanga umugore afite ijosi agenda yikoreye barishyizeho ibintu by'ibyuma agenda ameze atya ntawe uramubwira yuko arimo kwangiriza umubiri we abandi bagafata iminwa bakayikurura bagashyiramo uruntu rumeze nk'inkoko abona abamasayi bakabwira bati uwo ni umuco wanyu rwose muwukunde muwukurikize abandi bakagenda cyakora ibyo nanjye ntashyigikiye n'ibiriya bya excision biriya byo kurandura clitoris y'umugore rugongo bakayikuramo ngo atazajya ashaka imibonano
ibyo byo namakosa kukuraho no ariko ushaka kongera wowe kubera kuri umunyafrika bagomba kuguhonyorera ahantu runaka bagahita kugira ko ibyo bikorwa byo kongereza igitsina ku bagabo hari ari mico numvise ngo baziri kakabuye ku bagore bagashyiraho ira miti dukoresha nyine natwe hano turayigira ukabasha kugira igitsina ukagikora uko wifuza bitewe n'umuco wawe kuko ufite uburenganzira ngo ni mutilation genitale. Ibintu bijyanye n'igitsina ni ukuvuga ngo ni birebire ku buryo ariko iyo ugiye muri bibiri y'ubundi ni ukuvuga ngo hari ibintu wakabaye usoma nawe ugasobanukirwa. Reka ngo urugero rw'umuntu wihannye umuntu witwa Zakayo yari umugabo wari mugufi yumva baravuze ngo Yesu ageze mu kanogo ngo arimo arazamuka sopetrade arazamuka kuri peraye kuri peyaje yumva batavuze bati dore ngo wasesekaye komersiyale karitsiye komersiyale Zakayo aratangira ararwana umubyigano wari wose bose bashaka kureba Yesu aravuga ati urebure bwanjye ndabwiyizi aho kujya ngo mbe hano mvuga ngo ntegereje kuza kumubona reka nkwereke arirukanka ni nkuko wava hano City Plaza ukagenda ukagera ku isoko rya Nyarugenge aragenda agera ku isoko rya Nyarugenge ahita yurira igiti koboye amaze kurira igitaravuga tarajya kugera hano namudatse neza namurangije namumenye Yesu aragenda abantu bamushagaye nyine bahuruye umukiza umwami abantu baga baranahuruye kwa ko bavuga ngo bazani atubura imigati n'amafi sisi niba kubwaza kayerera kayari akamaze kubitura ariko twavuga ko wenda ntabuze igitangaza yari amaze gukora nko guhumura umwe mu batabona cyangwa se nka mugore yaganirije kwiriba bamwe bita Maria Madalena Yesu ahageze icyuya cya Zakayo kiramuhumurira aravuga ati Zakayo manuka uyu munsi ndasangira nawe Zakayo baragenda bajyana iwabo mu rugo arabajya imbere nyine baramushorera nawe arabajya bayobora urumva umuntu ugiyewe ni ujya imbere ugiyewe ni ujya imbere haragiye bagezeyo Zakayo baramuganirije bamubwiye iby'ubwami bw'Imana bamubwiye icyo bisaba bamubwiye uburyo rwose arimo kugenda yicukurira inzira igikuzimu nakomeza kwambura arangije ati hubwo njyewe umuntu wese nambuye ndamukubira kane kuki Zakayo atavuze ati abagore bose nasambanyije mbasabye imbabazi naryamanye nabo ko mwari ibyo mwita gusambana sibyo kuki atavuze ati ba bantu bose baba kore bose nabyariye abana nkananirwa kubarera ndihannye nihannye iki kintu kandi nabo bana babazane bose mu rugo mbarere uyu munsi baba bana mu rugo be kugumya kwitwa ibinyendara wenda ushaka kumbwira uti kubwa icyo gihe ntago isi yari yakangiritse ku buryo umugabo abyara abana benshi hanze ariko banywaga inzoga my friends ntabwo yigeze avuga ati ibidomoro bya wine byose ariko si ibidomoro byabagaho bakoreshaga harya byawe krish ibibindi imibindi ibibindi byose bya wine nanyweye ndabyicujije ahubwo yicujije iki kamubwiye ikintu burakira yicujije nicyo kibi cyane kinatubera imbogamizi naho tunyura hose ikintu kitwa kwambura abantu ibyabo kuko hari abantu barimo kurira ku bwawe banagusabira nabi imbere ya nyagasani nicyo nicyo kintu kibi nubwo ahubwo mwege mukaza mukaducurika ngo cyango cy'ubusambanyi fine ndabyemera ko gikorerwa imbere mu mubiri pe kubera uburyo umuntu agikora n'ahantu umuntu ajya muri ekstase ukagenda ubwenge bukagenda sibyo gikorerwa mu mubiri kuko gikoresha ubwenge bwose bukagenda rwose ku buryo ariko nanone ntabwo twakwibagiza ko Imana yabiremye Imana yarabiremye rumva ikibi wareka gufata ku ngufu wareka kwicuruza wareka gusambanya umwana utarajya wageze imyaka wareka kugira gute ariko umusore inkumi mu myaka yabo bagezemo ibyo bintu ntago bakagombye kubibuzwa ngo basigare babishakisha mu isoko silver play basigare babishakisha mu isoko babona umugore yigenda agasora igitsina bakajya gusorera mu isoko kubera ko mwababoshye eh yakagombye kubaza ngo ubundi bigenda bite kugira ngo umuntu ahure n'undi cyangwa se abiba bisobanuye iki yakago
ubwo niwe yiri yari ifite rotari y'amezi atatu cyangwa amezi atandatu benshi kwiyo mu byaro basigaye bananirwa no kubura n'ukuntu bashaka kubera ukuntu ubuzima busigaye bugoye ubu ntabwo nshaka kuba l'avocat du diable ariko ku rundi ruhande wakwibaza impamvu wakwibaza ahantu biba byatangiriye kugeza ubwo umwana w'umusore abona umugore mu isoko agasohora igitsina akagisohora hanze ntabiheruka de yarayareba porno ibyo nabyo birahari kubera iki kuko ba bacuruzi baziriya porno bakora ku buryo igitsina kuri mwebwe kiba ingume kikabarare bakoresheje kubibabuza no kubatinyisha no kubatera ubwoba no kubahamura noneho bikarangira mwabaye abakiriya ba porno nyine mwamara kuba abakiriya ba porno bikarenga bikabatamaza mugatangira kujya mujya gusohorera mu isoko voilà Zakayo yarihannye yihana ko yambuye abantu yihannye ko yambuye abantu mu mitungo yabo yaravuga ati uwo nambuye ndamwishyura kane kuko kuri njyewe icyo nicyo cyaha kibi ibyo bakubeshya ngo ibyo bavuga ngo gusambana ngo umuntu ngo yahuje n'undi gitsina ngo icyo nicyo cyaha kiruta ibindi icyaha kiruta ibindi cya mbere ni ugukura umuntu mu bugingo utamuhaye kandi byose anytime burya birashoboka hari ukuntu abantu bicara ukabona ariko se ngo birakopko kandi ndaduherekera ngo birakopko ngo 59 ngo igihugu cyose ngo abantu barikoze ngo bemeranya ko ngo abaturage igice cy'abaturage runaka kigomba guhunga igihugu ngo habuze n'umwe koko wabakebura ngo ababwira ati ni musigaho abo ni bagenzi banyu ugakomeza ukagenda uko byagiye bisimburana imyaka ku yindi igiye kiragira abantu bakajya umugambi sibyo bakajya umugambi kirimbuzi bakawuhurizaho hakabura n'umushora gukebura undi nkamubwira ati muhave icyo nicyo nge niti cyaha kibi kiruta ibindi guhuriza umugambi ku kintu kibi nawe ubibona ukajya ukirenza amaso ukagira gutya byaba ngombwa ukanifatanya we ukifatanya n'abarimo kurenganya abandi byaba ngombwa ukifatanya icyo nicyo cyaha kibi kuri njye naho kuba umugabo yagenda akaryamana n'umugore hariya ngo umwe atagira umugore cyakora wenda afite umugabo we byo nabyumva ariko umugabo arapfakaye umugore arapfakaye barahuye barijahuje bagize ukuntu bigenza ngo basambanye umusore n'inkumi barategura ubukwe bwabo barahuye ngo basambanye ibyo ni ukuyobya abantu ibyaha nyabyaha ni bya bindi bituma umuntu umubuza kubaho ukamubuza kurya yakagombye kurya atasibye gukora ahubwo ibyo yakoreye ukabimwambura icyo nicyo nge niti cyaha ikindi cyaha nite kiruta ibindi byose nicyo ngicyo nari nkubwiye ariko rero mubimenye wowe setse ikimanuka azaguseka ikizamuka azakubwira ati none se ko buriya muri 59 abantu bameze nk'abari mu gihugu 9 na kanga abantu bari bameze nk'abari mu gihugu 73 bari batarasobanukirwa 2021 mwari mwarasomye mwari mwarageze gutya na gutya na gutya nibiza bikakubaho wowe wasetse ikimanuka azaguseka ikizamuka reka nikomereze wowe wasetse ikimanuka azaguseka ikizamuka manimo kubikurikirana byose abajya kwemeza ko kanaka arwaye kandi atarwaye abajya kwemeza ko atarwaye kandi wenda arwaye nturi muganga nturi kuza kubihakana nturi muganga siwe wamupimye ngo uvuge uti kanaka ntago arwaye ndabizi neza ibyo avuga ntago ari uburwayi bubimutera muri mugwiza hari irimo kuvuga ni ukuri ntacyo arwaye nk'abantu mwe mukanguke nyamara nimudakanguka umwanzi arongera abakoreremo ariko n'ubundi nta n'igihe atadukoreyemo twigize beza ni twega dushaka gukora ibintu byiza twe nta kintu kibi twakora mucunge sana atwikorera ikiganiro kijyanye n'ibyo twapanze ndashimira cyane abantu twabwiye share seeds bakazihinga abantu bazihinze wenda bazikuye n'ahandi no mu bundi buryo bakaba barimo kweza kandi umusaruro ukaba urimo kugaragara kandi bakaba barimo kugurisha amafaranga barimo kuyabona mbwira abarimo gusarura nyamuneka mugire vuba vuba kurya ni kare
kurya ni kare ni mukazaje mutindiganya ngo niba zumye muzane tubagurishirize. Nimero yanjye ni 07 8 8 35 06 6 7. Hanyuma niyo nimero yanjye n'ubu mfite ya Airtel ntabwo iriho. Ubwo niyo ngiye wanshakiraho abari kuri WhatsApp, abari kumpamagara, abari kuri SMS, habari no kuri babandi badutera inkunga, n'ukuri murakabyara mwabyaje inka, Imana ijye ibaha umugisha. Yego, niko bimeze. Gahunda turimo zo ni nyinshi, ndavuga abadutera inkunga marira akazenga amaso kuko nzi icyo bisobanuye. N'ukuri ni mwebwe mushaka kuzavuga muti mwami mwami eh ni mwege mushobora ku mwege mushaka kuzabivuga kabumva eh kuko ara bazabivuga ababwira ati reka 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 nari ndwaye ntimwansuye nari ndi mu bitaro ntimwangezeho nari ndi muri gereza ntimwangezeho nararenganyijwe ntimwanavuga ntimwanakopfora yes abo ngabo kabisa rero Uwiteka upfumbatura ikiganza cye agahaza ibiri ku isi byose ajya abaha umugisha. Abantu mwese mukora ku mufuka wanyu mugakora mu ntoki mukarambura ikiganza cyanyu, Uwiteka ajya abaha umugisha, ajya abakore, ajya abafasha gukura kungukira hepfo y'inzira no haruguru yayo. Ego. Ni ukuvuga ngo ibi bintu ikintu kijyanye no gufashanya no gutanga no kwita ku bantu nacyo kiri muri ibyo ngibyo byishwe n'amadini eh kuko umuntu yagwaga agomba gushyira umubyeyi we akabwira ati mama dore ndejeje nyamabona abana banjye hano banza uharuherutse wavuye ikarama muri Nyarugenge anzanira ibiro 10 bya share seeds hano aravuga ati nazihinze kubera wowe urananyibuka neza ni njye wahaye ibiro bibiri bya shia nubwo icyo gihe nakwishyuye ariko dore n'izi ngizi ndazikuzaniye ati ukomeze ubwire abantu ko twejeje ko dukeneye isoko hakabaye haboneka noneho umushoramari agahita zirangura akazishyira hariya bacuruza ariko abanyarwanda tuzamenya gukora gute niba umugande cyangwa umutanzania yeza sezame akohereza imifuka 30 ikagera Kigali cyangwa se umuntu akavana akajya kurangura sezame imifuka 30 akayikura Dar es Salaam akayizana sinza aho bayirangura ubwo mpfe kuvuga Dar es Salaam gusa atagira ubyumva ntago nzi neza niba ari Dar es Salaam nziko sezame bayikura Tanzania. By the way, ni nayo cyo gihugu ku isi cyeza sezame nyinshi kurusha ibindi ku isi. Uyu munsi umuntu akaba yejeje hafi toni ya shea seeds hakaba atari kuboneka umushoramari ugenda ngo ahita murangurira uwo musaruro binamutere kuraje yo kongera guhingisha yishyure na babandi yahingishije ubushize ye kubasigaramo amadeni noneho natwe dutangira tuvuge ngo nkuko tujya gushakira ibishyimbo ku mashyirahamwe cyangwa se tukajya kuhashakira ibigori burya na shea seeds twazihasanga. Ingara Creative Arts nuko nguko dukora haruwa nishyuje haruwa nsabye amafaranga nawe nsabye amafaranga motivation mumenye ukuntu tugomba gukora kandi tukiyungana tugahuza imbaraga tukunganirana. Thank you God, Imana irakoze kukinyutse kintu tukunganirana sinyenere mugwiza sinyenere guhinga shiyango ngaruke nanazicuruze ngaruke nzishake mu muti ngaruke nzivurisha abantu ahubwo aba hari undi muntu witeguye kuzihinga sibyo nundi witeguye kuzicuruza nanjye nkaza nkazishaka nkazishyira abakeneye kuzivurisha. Shasizi rero zirimo ziraboneka zaje rwose garama ijana zigura 300 garama ijana twaziguraga 3000 zifunze mu gashashi gutya zavuye ngo niba ari Turukiya niba ari hehe ubu tuvugana ikiro kigeze ku mafaranga yabaye menshi ni 10,000 kandi nabwo ntago ari make kuko
nikiye kiro kibyo kurya by'ibihingwa hano mufite kigura ayo mafaranga. Mwitabire Macadamia, mwitabire ibiki mwitabire na Sheasid zo barazitabire. Ahubwo mu munsi nabazaniye izindi. Imunsi nabazaniye izindi mugiye kuhita muzibona mukaye. Imbuto kwabwiraga tubazaniye umunsi ni izindi mbuto zitwa lean seeds. Bamwe bazita lean seeds cyangwa se graines de lin. Abandi bakazita flax seeds. Izindi zimuri kubona hano murabona ko zirasa ntizijimye cyane. Izi nizo naguze ndaza no kubarangira ahantu mwazibona kuri ubu ngubu. Izi nizo naguze ariko izo nejeje rero sasa izo nejeje wabonaga zizerurutse kubera yuko niba muri video nakoze icyo gihe mbwira abantu ko zabasha kwera mu Rwanda icyo gihe nari nzifite ariko zitari shokora cyane gutya. Izi mbuto rero uko nguko uzibona neza composition yazo cyangwa se ibigize birimo ibijya gusa nk'ibyo muri Shea Seeds ariko hakahinduka hakantu gato yabirumvikana kuko atari bimwe nk'uko nyine ibishyimbo n'amashaza byose ari ibishyimbo cyangwa se ari ibinyamwe n'isogwe ariko ikaba bifite uburyo bitandukana bitewe n'ukuntu umuremyi yabikoze. Izi mbuto rero mu byukuri ni imbuto zo kuva kera cyane kuva mu gihe cya neolitike abantu ngo barazikoreshaga bazikaranze bakazihekenya ikindi bakazikoresha mu gutunganya kuruhu rero babigenzaga bati ubu hano mubona hari uru rusukumire rumeze nka gel iyi gel yavuye muri izi graines nuvuga ngo urazifata ukazitogosa mu mazi hanyuma zikabyara iki kintu nimo kubona hano kimeze gutya nguvuga ngo kimeze gutya iki gishobora gukora imisatsi namwe bamwe babashaka gufunga ibigudi gishobora kunyobwa gishobora gushyirwa mu byo kurya gishobora kongerwa mu mazi yo kunywa mbese iki ngiki gutyo kibona baracyisiga no ku mubiri. Iki kintu rero gutyo kibona kirimo ibintu bitangaje birimo ama proteine vegetal no kuvuga ngo ni proteine arya byita mu proteine ni byubaka umubiri bikozwe mu bimera burya byari byiza cyane ku buryo gifite 20% by'izo proteine vegetal kikagira 27% bya fibre kikagira ibyitwa acide gras omega 3 hanyuma ku buryo ngo mutuyiko tubiri mu biko bibiri by'iki gihingwa haba harimo 140% ya omega 3 umubiri wacu ukeneye. Urumva omega 3 izo bita acide linolenique n'ukuvuga ngo ni acide nyine zikenerwa mu mubiri wacu kugira ngo umubiri ubashe gukora neza. Izi graines rero ziri poly zibamo ibyo bita acide gras polyinsaturé hamwe na proteine nyine nkuko nabikubwiraga ibi bintu ni ibintu bikenewe cyane mu mubiri wacu mu rwego rwo kurwanya indwara zitandukanye zirimo za diabete zirimo indwara zifata amagufwa amagufwa avungagurika ugasanga umuntu afite amagufwa yagiye amucikagurikiramo mujya mubyumviza indwara zirimo kugenda zifata abantu zituruka ku mirire twahawe nyine noneho donc imirire igezweho no kuvuga ngo yufashe umunyarwanda wa none ukuntu arya atandukanye n'umunyarwanda wo mu myaka 100 ukuntu yaryaga ibyo byose rero biragenda bikatugiraho ingaruka. Izi mbuto ni anti constipation izi mbuto zishobora gufasha abantu kugabanya ibinure byo mu mubiri anti graisse cyangwa se brûle graisse. Izi mbuto zirwanya icyo bita cancer du colon no kuvuga ngo ni hariya haba hicaye amaramunda y'umuntu hanyuma n'amarabwite nayo irayarinda. Ikindi izi mbuto bivugwa ko zifiteho kalori nyinshi kalori ni bya bindi bita ibivumbikisho tuba dukeneye ku munsi kugira ngo umubiri wacu ubashe gukora neza tubashe no gukora akazi k'ingufu hanyuma ku bantu baba bashaka nyine kugabanya ibiro baba bikeneye cyane bakeneye zino mbuto kubera ko zibamo amavuta ubwazi zimbuto ni oleagineuse
nuzibona uzifate mu rwego rwa za soya na chia seeds nkuko naziberetse nazo zerera hejuru na sesame byose ni ibintu bikurwa mu mavuta amavuta ya linseed rero cyo bita linseed oil cyangwa se huile de graines de lin na amavuta meza cyane twifashisha mu kuvura indwara nyinshi z'uruhu zirimo bihushi bikoroto bifaranga uburima bya bintu byose bigenda byadukira uruhu ise amavuta ya lin na ya mbere tuvangavanga murabizi ko mu bintu niza harimo kuvanga ibintu by'ibirungo ni kuvanga aha ngankora icyo bita 5 in 1 oil nayiguha ikabasha kukuvura buri ndwara yose y'uruhu mu mavuta rero nifashisha muri iyo 5 in 1 oil haba harimo nizi na ya linseed oil nayo iba irimo iyo maze gutogosa rero ukabona ukabasha kubona iyi gel nyine birumvikana ko uraminino gakuramije imbuto zisigaye uhita uzishyira ku gasahani k'icyuma nk'uko nguko ugatereka hejuru y'inkono uracyatetse ibindi biryo utetse sibishyimbo ushobora no gushyira no ku muriro ushobora no kuzishyira ku ipanu noneho zikumuka ukaza kuzifata ukabyo zihekenye ushobora no kuzisya muri blender ifu yazo ukaza kuyongera ku byo kurya aba ari nziza cyane ni byinshi rero ni ukuvuga ngo aha ngaha ntabwo twavuga umumaro w'izi mbuto ngo turangize umunsi umwe kuko hari igihe noneho tuzafata umwanya ibingibi tutaberetse tukabibereka ukayikuramo igel mubireba ntibize kuba ngombwa ko muyibona yarangiye gukorwa aha ikindi rero nuko wenda ntari mvuze nuko izi mbuto ni imbuto zifasha cyane mu kurwanya umuvuduko w'amaraso utari kuri gahunda abantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso cyangwa se imikorere y'umutima nuvuga ngo cyo bita protection cardiovasculaire izi mbuto nazo ziri mu za mbere kubera iki kubera yuko izi mbuto za lin zigira uburyo bwo kugabanya icyo bita cholesterol mu maraso ni ukuvuga ngo bibaye byiza cyane kugira ngo uze kubasha kubona zino mbuto zize kuba zagufasha mu buryo bworoshye cyangwa se zize kuba zagufasha muri icyo kintu kijyanye no kurinda umutima indwara ziwibasira bakubwira ko ifu y'izi mbuto wakoze gutya cyangwa se wenda wazifashe utabanje kuzitogosa ukazikaranga noneho ukaza kuzusya usibye ko turyohiye tubanje gutogoswa tugakuramo iriya gel noneho tutubuto ukadufata ukadusya urumva hari ibiba byagabanutsemo bijyanye na acidite n'ibiki aka gafu kavuye muri uku gusya utungutu twari turi twatogoshejwe ukaminjira mu isosi y'ifi impamvu isosi y'ifi ni kubera iki nuko ifi nayo ibamo icyo bita omega 3 izo omega 3 zo mu ifi rero kuko ni source marine cyangwa se ibiva mu nyanja iby'inyanja nyine ibituruka mu nyanja cyangwa se ibiva mu mazi iyo byifatanyije n'ibi na omega 3 iva muri izi mbuto uba ufite assurance total kubijyanye n'umutima wawe ni ukuvuga ngo ubwirinzi bukomeye donc uba wongereye amahirwe y'ubwirinzi bw'umutima aha ni byinshi wavuga ariko tugeze kuri cya kindi cy'amagufwa cyane kuko ni nacyo kihangayikisha abantu muri iki gihe inyigo nyinshi zakozwe zagaragaje yuko ikitwa osteoporose n'ikitwa aterosclerose izi ni indwara zifata amagufwa inyigo zakozwe bifashije gufata ikipe imwe y'abantu bafite iyo ndwara bakabaha izi mbuto bagafata abandi bakabaha regime itarimo izi mbuto nyuma y'igihe runaka byaje kugaragara yuko abo abahawe izi mbuto uburwayi bwabo bwagiye bugabanuka kugera ku kigero cya 60%. Hanyuma rero graines de lin et menopause hano barakubwira rwose yuko ku bantu barimo kwinjira mu zabukuru cyane cyane abagore bagenda bajya mu gihe cyo gucura izi linseed zirimo izitwa antioxidant hahandi ziri ku rwego rwo hejuru ku buryo ntabwo wapfa gusaza imburagihe ufata kuri linseed wenda reka tugarukiriza aho ngaho ibyitwa radicaux libre ibyitwa anti-inflammatoire ibyitwa
byitwa diabete tuzabigarukeho ubutaha hamaze no kuboneka abantu batubaza byinshi kuri ibi bintu mutubaze ibibazo tubasubize hanyuma mutubaze aho mwazikura ni kwa Sharma ntago rwose ndi buje kure ni kuri immeuble ya la bonne adresse iri haruguru ya rond-point nini y'umujyi wa Kigali uzamuka mbese mbere yuko wagera nko kuri hari Centenary House ariko inzu iri hakuno ya Centenary House mu kandi karompwe gahari ahantu hari isaha hagere ni ku muhinde witwa Sharma murabizi magazine asiatique abari abantu bacuruza ibintu bitandukanye muhagere nibindi bitarishe bitari linseed barabiwa linseed zingi zimfite niho naziguze hanyuma ariko baba bifite byose baba bafite nazashia bashaka bya bintu byose bijyanye n'ibyo njya mbereka za Croix de Girofle amafe de laurier ni hanjye njya kugura mbese ibintu byose bijyanye n'ibirungo ibyo mba nkeneye anise toile n'izindi biba bigiye bihari hari n'ibyo ntazi ntari namenya neza cyangwa se ntaragerageza bitewe n'uko byinshi ntago biba biri mu muco wacu ariko ndambwira uti none se linsidiri mu muco wacu ubwo butaha tuzagiheraho turebe niki gituma imbuto runaka ishobora kuboneka ahantu mu gihe runaka ntihaboneke ibyo ngibyo byose birakorwa nkuko nabitangiye mvuga ku ntangira navuze ku idini nkavuga uburyo badutinyisha igitsina kugira ngo bagaruke kukiducuruzaho bakoreshe kukiducuruzaho uraza kugira ngo nukuguha igitsina no iyo wakoze uruganda rwa sex toys uhita uba umukiriya kuko mu by'ukuri ibyo bintu ntabyuze iyo wakoze uruganda rwa porno uba umukiriya iyo wakoze uruganda rw'utwenda twambarwa n'abantu bafite imiciye nini uba umukiriya iyo wakoze uruganda rw'amavuta yifashishwa n'abatinganyi uba umukiriya iyo wakoze uruganda rukora imiti izakuramo inda abo bantu bakoze imibonano mpuzabitsina mu buryo bw'akajagari uba umukiriya iyo batangiye kuzanira imiti yo kuboneza urubyaro kubera ko mu by'ukuri utabasha kwirinda mu buryo bwa kamere kuko mu by'ukuri ubwenge bwawe bwahambiriwe umukiriya ubwo ntago aho ngaho mpamuhumva koko ni ibintu byoroshye kubyumva reka tubashimire hanyuma nshimira Imana ko nongeye kumva agatege kagarutse tugiye kongera gukora ibiganiro tugashyiramo umwete hanyuma namwe nyine mukatuba hafi nk'uko mubimenyere nk'uko mubisanzwe nshimira mwese mwambaye hafi abansanze inbox bakambaza bati byagenze gute tukaganiramo gakeya nubwo ntabaga mfite agatege cyane ariko finalement je suis là reka rero tuzongere ubutaha mwese ciao ubundi tujye guhinga linseed. Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ijo bibaza, nigute shumute, bizaje muka, nuwe turimana. Imana yonyine niyo nkuru shenge iye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi Imana yonyine niyo nkuru shenge iye duhe ingufu zo kurwanya umwanzi ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turimana ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turimana ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira.
n'était pas que le Tout-Puissant. Il est là toujours pour nous consoler. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira.